Igishyushye mbahereze, igishyushye. Se ibiraha abarya ibiraha Nabuze amafaranga uyu munsi rwose pe. Igishyushye mbahereze, igishyushye muragura. Kanyabira! Eh. Ese mufite amafaranga mwa bakobwa? Ubu se urareba ugasanga nta mafaranga dufite. Urabona tuguhamagaye nta mafaranga ahari hano. Ahubwo shyira hariya. Ndabona muri n'abakire da. Shyira hariya. Ubundi se birashyushye? Reka nteke hano aho. Ese uri kudukoresha nawe? Umuntu arashaka. Muretse ariko mbagaburire. Ugiye kudusengera? Ariko mumenye ko ari museriveri wabo. Abise nabyo habamo abaseriveri. Mureke Upfa tubanze nyine. twumvikane. Umfashe. Ikiraha kimwe n'100. Turabizi. Akoye ko ufite inda ndende bite None byawe? se urabona ntashonje? Ahubwo gira vuba. Muretse ariko mureke Amafaranga turayafite. nyine mureke mbagaburire. Uradutira. Oya wikoramo ntabwo byemewe kwikoreramo ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Ese widutinze? Njyewe reka mbagaburire. Hasi uracuruza ntucuruza. Njyewe reka njyane ibyanjye none. Uyagarura hano. N'umuntu. Nyine murashonje ariko mureke harimo ifoke ariko harimo ifoke reka mbahereze. Umva. Uretse ariko nguhereze. Uretse. Ariko abantu biriye wana. Umva. Ako muri kuki muginda ni? Akira. Ese n'ubundi ko turi buyishyure kandi ko ari byo twakoze. Mwa bakobwa Ubundi kubera iki bidashyushye? udashyuha se ntabwo bigiye. Ubundi se kubera icyo watindaye kugira bigahora? Ntabwo mwahasi. Ese murashaka ibindi? Mwebwe niba babibona hariyo agace. Ase umaze kurya bingana? Agace. Agace. Ntabwo Umaze urimo kurya kubara bingana? kimwe. Wowe umaze kurya Ntabwo bingana? urimo kubara se ahubwo ndashaka Uyu mugabo atagira. guhereza ibi. Mubanze mwicare hariya basi. Oya, ubundi mwana ariye kirana hariya twicare turye. Mubanze oya mubanze mwicare hano. Mwicara nijye mbategeka rero. Ubundi turarwanira ibiraha. Akashyira hano. Twebwe ndabona ubundi tugejeje hagati waduherejeje ubu se turi abanyeshuri. Reka mbagaburire ariko. Ariko se uratugaburira turyarute ngashyira hasi tuyaraguze turye. Wowe Gira vuba Twabaye ikiraha kimwe igihe cyose. Akira nawe. witujomba iminwa rero. Umva amavuru watewe ute byaba. Wowe Mama n'agatunguru wana, mama n'agatunguru. ariko uri ko mutegeka cyane ubundi muri iri samba ariko. Mama agatunguru. Akira nawe. Ariko numero samba. Mama agatunguru wana njyewe. Ese umaze kurya bingana? Kimwe kimwe kimwe. Akira igitunguru nawe. Kimwe kimwe. Ehe. Umva nkubwire. Ntabwo bishoboka. Wenda wenda ntabwo umva kuri ushake muri rwe. Ntabwo Ni gute se bidashoboka? Ntabwo Ni gute bishoboka. bidashoboka? Uri ibiraha 5, uyu nguyu yariye 4, uriye 5. None se ubu twebwe ntabwo tuzi ibyo twariye uko bingana. Mama nubwo bikonje biranaryoshye. Muranyishyura amafaranga menshi. Reba n'ukuntu none twariye kamwe kamwe. Sinumva ngo ndatangiye kumva. Ariko njyewe nzi gukora ibiraha byiza. Kubikora ariko byakonje. Iyo se kandi abaye. Ariko ubundi wowe ndari. Umva, mba nkubwire wowe. Hano gaba hano. Banza tubwire ibintu ushyira muri ibi bintu. Banza. Ubundi ko gucuruza mu muhanda bitemewe, wowe n'ibiki uri gukora? Oya n'ubundi yari arwaye. Oya, dusobanure. N'ubundi yari Gute arwaye. ucuruza mu muhanda ubundi? Sorry sheri, kubera icyo ucuruza mu muhanda ubundi? N'ubundi yari arwaye. Oya, kubera iki? Tusobanurire impamvu. Ibiki washyizemo hano mu bintu mu biraha hano? Ninde? Banza utubwire. Hano hantu harimo ibiki? Yari arwaye ariko ntabwo ari ibiraha. Oya. Banza ndanana. Harimo ibiki hano? Iyi nzu niyo kwa. Ahubwo se mbona harimo supanete. Ibi bintu biremewe kuko ntibazi ko ibi bintu bitemewe. Baragira ngo bazafunge. Data we, none ndebere yararanga. Reba ahantu bamena ibishingwe. Mana we. Ni ugushaka hamagara umukuru w'umudugudu. Ntibazi koko mu by'ukuri ko ibishingwe bikusanywa bigatwikwa. Ubu hari kandi hafotora hanyuma tuze kugenda tuze kubivuga. Ni uguhamagara umukuru w'umudugudu akabwira nyiri iki kibanza agakora amasuku ahangaha. Oya, ibi ntabwo ari ibintu. Noneho meya ahingutse ahangaha. Ntabwo ari ibintu kabisa. Yagejeje ibigori, amacupa, nawe ndebera use noneho mwakabyara mwe. Use mudugudu hano koko. Ibintu ntabwo bazi ko ibi bintu bitemewe. Ubu mudugudu kweri koko ahangaha bari abayumva nta soni afite. We, ko gucuruza mu muhanda bitemewe ibi ni ibiki? Oya ntabwo Twaramwishe. ibiraha byanjye Tubwire ibintu bashyizemo hano. Aha, dore n'abayobozi baraje. Kuba hafi tukamugira inama, hanyuma agafatikanya n'abo bafatanyije ubuyobozi. Kandi urabona ko aha naho hakenewe kufirwa rwose, urabona ko uko Ibirayi wa mugabo yari uyu nguyu se nawe yabiriye, none se ntabwo mubizi ko kurya ibintu biri kuzunguzwa mu muhanda bitemewe? None se mwabwirwa n'iki bikorwa n'ibintu? Kababwire rero, yewe bakwihanganye mbanze mbabwire, murabizi neza ko ibi bintu aho biba byatekewe ntabwo tuba tuhazi, n'amavuta byatekeshejwe ntabwo tuba tuyizeye, haba ari mu myanda. Murabizi ko turi kurwanya ubuzunguzayi. Kubera iki? Kubera ko ibyo bintu bitujuje ubuziranenge, sibyo? Ntimuzongere kujya murya ibyo mubonye. Haba hari za supamaketi, hari amabutike, mugafatamo ibyo muguze mukabirya, ku buryo iyo ugize ikibazo tumenya uwo dufata tukamubaza ibyo yafashe. Nk'ubu se uriya wirukanse tuzamenya tumukura hehe? Ese nk'uyu nguyu wasanga ari Ubu uyu nguyu nimwihutire kumugeza ku mujyanama w'ubuzima, umujyanama w'ubuzima muherekeze kuri centre de santé, hanyuma babashe kumusuzuma barebe impamvu. Wasanga mu byo ariye harimo mikorobe, izo mikorobe zikaba arizo ziri kumurya mu nda rero, kubera ko umubiri we utabasha kuresisita. Yego, nukuri murakoze. Ariko ntimuzongere. Kandi ikindi mugomba kumenya ko hari itegeko rihana umuzunguzayi n'uwamuguriye, sibyo? Mwese muhanwa mutanga amande 1000 iyo ufashwe uri kugura umuzunguzayi, kuko bitemewe, sibyo? Ubundi se aho atuye murahazi? Murahazi, mubashe guhamagara bene wabo rero babashe kumenya ko arwaye, sibyo? Hari ku mujyanama w'ubuzima murahazi? Mumugeze ku mujyanama w'ubuzima. Ntuzongere rwose. Ntazongere, ntabwo ari byo. Ibi bintu nta suku biba bifite rwose, ntimuzongere. Ariko mana, njye narumiwe rwose. Ubu nk'abakobwa beza nk'abariya koko ni gute barya ibintu babonye mu muhanda bigenda? Wewe wakize no kwirukanka ntabwo wagifata. Ni ikijura.